Imana ndazikunda. Aye kundinka we shirinimba n'irungu we ngizacu ni imisengo izibarusha umutuzo nkazibona nkazikunda wazisanze mu rugege nuzibona uzisange. Aye kundinka we, aye kundinka we shirinimba n'irungu shirinimba n'irungu. Turabarusha kuririmba bakaturusha kwimana amashyi, ariko disi ntabwo ari byiza. Bazatsinda indatirwa wahize umurama wa Ruhunga nzakuragira nzagukunda. Nyakugira rugira rero, nyakugira Imana, nyagorana amata ku ruhimbi. Iwacu turabatunze ntituraborozi, tugira amashyo turimo, dufite iyo bita imararungu, dufite imaragishyika, dufite na nyiramacumu. Nyakugira rugira rero twakoye iyo bita shimira ababyeyi, ikaba ari nyiramacumu. Nyakugira Imana rero dukundire tukubwira amazina yawe, ariko rero naje mpura n'umutahira nyakugira Imana utari amase. Nuko gashumba k'amashana shamba ubwiza bw'iwacu adisiwe unyemere nanjye mbanze ndamutse imiryango mbabwire nti muraho miryango migari y'ubupfura dupfundika ku isano tugasangira ibyiza by'iwacu. Muraho banyaguhirwa mukagira izi bakamirwa n'izibaterekerwa. Muraho babyeyi b'ingore zitari ingogo. Muraho basaza b'imvi z'uruyenzi. Muraho namwe basore b'ubukaka. Disi muraho bakobwa banyirabyano bisa n'ibyatsi bimaze kobwa. Nyamara muraho mwa miryango mwe. Disi uza kubikunda aze gukora mu kiganza cy'umuntu umwicaye iruhande amubwiye ngo kagira ibi. Mubwire nyawe mubwire muramu nuko. Mama ingendo ruhoga rwa Muyange bamurugeyo n'icyo gitare gitoje umukono ngwino umukobwa wanyoye ingano uwo ni Diane ikaba muhina mu mubiri wayo wanagejwe n'umuhungura n'ingabo tugishyanga na Rwigema ngizo zirahinda. Mahiruga babira binga bigeri yageze ku ikotaniro gusa mu nkundire rw'inkozi bitari ngere ikotaniro nzivuge zombi ndazibarusha. Ngo nyiragakataza nka umuhungu wahisha mu nda burya nzayishira nk'imiranzi imiheti izazibangurira. Izi wacu zirimo kibamba cyabimbura Imana kuramuka gira umugongo w'imbogo rwarika amavubi nayikamira abasaza b'iwacu ikabarinda isusumira nayikamira ababyeyi b'iwacu ikabarinda inyonga no kumuvuka wangeriwe nayikamira abakobwa b'iwacu ikabarinda kugumirwa ndayikundaga mwangeri mwe ahoratizi iwanyu mwangeri. Muragira ku gihuragira ku gihe niwancoreje bihuza bya mugoboka byanzaramba inyambo mu maraba ya mututu niyamushumba mwana wa mama na mabuja umba singushuka ndagushoza kandi singutaba ndagotaja sinkwaka ndakwakira nuze twigendere kwa Nyamugabe inka ya Rwamagana iyo bakame impuzu bakamara inyongi abasasira ibyayi impoga zizikarambye abakobwa bakubita agatama nyina bagakubita agatwe umaze gashumba yemerere ndashinde kwe uko uyinenga baganizi igira amabere atunga abashumba ku ishyamba bakwe n'abakazana basiganiye kugemura ejo bundi abatindi batutse iwanjye ngo ntizabakamirwa nagenda bareba umujinya urambamba ndabagaya nuko mu gitondo cy'umuturuturu numva ku rugi bagira bati dondori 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 mbatura icumu nimureke nivuna umwanziga yanzindukiye bankubise amaso bayarimiza mu butaka batura turebera kerera abana imyumbati yabaraje ku nkeke nagenda bareba ndabagaya nababwira n'inka za datanu urwese rwabuze mu batindi zikaba rwema rwemereye abashumba dore ejo bundi nabibwiye abakirisitu bati wa kagabo ugira amashyengo narababwiye n'inka ntizitajya mu ijuru nanjye nk'inshaka sinzarigemo ndakaribura bati wa kagabo urashyenga ndababwira nti na Yezu yagiye kuvuka avukira mu kiraro kubera gukumbura kerera wangeri ndayikundaga wangeri uratizi wanyu ndatizi wacuga wangeri. Ndumva ruguru wivugiye ku muvumbi nkurikirana za rugondo muragakura n'inyagi nyagirwa ntigende wayikubita inkoni nigandare wangeri nuzaza urebera ibirubereye ibirori intore zibereye guhamiriza zimuzabaga. Itatse Imana ingoma nziza bayihamagaza imirishyo idura ivugije iremera mihigo mu rutabo. Ibitego n'igisega mihigo. Ni Rukara yikubise imitari umutindi yarayibonye arataka aratangara ati dore ishyano. Umuhire yaramushubije ati si ishyano ni rumarashyaka. Wanjye maze Gashumba ukundire nkwibarize bambariye bambeshya ngo ibiti by'iwanyu biba birebire nazinyuranyemo ruhogo bikayikoma isazi ku mabondo. Ejo bundi abagabo barambeshye ngo ubuhinzi bwatunga umugabo, narabihinze imvura iguye biborera mu butaka, nongeye kubihinga izuba rivuye byumira ku butaka. Ndavuga ni burya nta mucyo wo mu butaka, izi wanjye nzazibangurira. Bukeye mu gitondo bati burya ubworozi bw'inkoko bwatunga umugabo, nanjye kugendeye narayishondesheje igiye guturaga ituraga itatu, uwa mbere agaca kawuta ayo utaramenya kuguruka, undi ya kabiri umuraramo wayi itaramenya kuraha wangeriwe, iya gatatu umutururangura yijyana. Ndavuga nti na mukiro wo mu bisiga izi wanjye nzazibangurira, burya nkundi nkanka zibarusha. Ngiyo gikundira zirimo indekwe ya Rugina, zikaba indekwe Nyambo, zikaba inyigina Rugina. Ngindekwe Nyambo data yigabanya ubushina bushakamba, bashi bayibonye nge bayiruka inyuma bati iyi nka yaryoha ku mushito. Nanjye ndabareba umujinya urambamba ndabagaya ni inka ntiyaryoha ku mushito, yaryoshye ikivuguto. Dore ubu bayifashe agafoto n'akagize irangamuntu gabangiriwe. Ntibyinshi ikigo itabanyirirwa inamutse ntirunimba gatutsi igihugu cyamurwa urwa rusengo rw'ubwo inkombe zirakira mu gihugu umwimura ntekereza zirakabuza impingasi bazirangamira igishari zikongera zigo zikabari abahirwa n'ibirori baguma kwiyumvira rwa mwiza. Iyo mbaraga zinyurana imusha impundu zinyurana iruhanga ingoma ziraguma zirasuma bakumura rwa Gisake naho mu Nyarufunzo naho mu Ruhinga rwa runaka niba kuguma gushyigikira Diane ni nanjye nishaga rya Sabitane ndi mugabo utuma zijya mu itora rwiteguza nakubise rwaguru ruguma rurenze iguriro ibiguzi nyamwitonda barusha mutuma nkora itwa Nyagatare nateye icumu mu ry'agatare irahava ndikoza mu ry'akagoma rirahava ndarigarondetse umubisha urabene Kanyarwanda amahoro. Nyakugera rigira rero unkundire ncutse burya umwanzi w'igihe ni amasaha. Nyakugera rugira rero unkundire mbanze nubahe iyo nyiri ubutabwa nkubahe nyakubyara, unkundire rero unkorere mu ruhare rwanjye umugisha mpindure nsubire mu rwuri nyakubyara. Nuko nyakugira Imana. Amashyi mwababyeyi mwe. Nyakubahwa rero sinkwigishwa wanagura inka n'ubundi urazisangamo inkoyo yacu yitwa umuhungura. Unkundire njye kubwira data buce yuko nageze aha. Nuko nyakugira Imana. Nibyo umusore ukwiriye ubukombe sindigimba indege njyambukanya bidatinze indege njyambukanya nahinze inzu ikibongo banza n'inzego zo kurongo bandebe kuko ndi urugamba. Guma. Niba banyarugwiza mugana rugambwa turiya mugabo karakiga bwisiga tigiti Rwanda mu munga. Guma. Magana rugambwa barabasubiza bati uriya mugabo karakiga bwisiga tigiti kirare kiganze nk'icya Ruganzu. Guma. Icyo Ruganzu murushaga ni ikirenge. Nyakubahwa data zibi zanjye ziri mu rwuri zagera iwanyu zagera mu rugo zikaba izawe. Unkundire rero mbanze nubahe nyiri gutabwa nyiri icyubahiro nawe nguhe icyubahiro nyakubyara. Unkundire rero unkorere ku inkoni yanjye nzagira amashyo nkawe mufite nyakubyara. Nuko maze mubyeyi nyakubyara unkundire ngusange ngusanganize intwatwa y'iwacu. Ngira niba ahamagaye nyirimanza yitaba nyirimana agaba n'inka mu nama yicutse agira ati ni nka yarubuzane kure bamvura ingingo inkuba zose z'imigambi rwa Nyamutema umutaga agatwara amacumu yabaze inkubi nkuru ciba ku birembe urwamo rukwira imisozi yose maze igiteramo gikunda akabinkangura rugozwa umutwe ihangura ikabije zibasese washangabuze mu gihe cy'amagendo gendo maze nyakugira Imana wadukoreye n'udutungishije nyakugira amashyo n'amagana inka ziwacu ziraziririza zanze abatutira batongana ngo ntibaturana zanze urugo ruvuga umugore kuko ejo rwavuga umuhoro zanze kuzashoka imigende inkongoro zo kwa muganga zirayivura zanze kuba nka za zindi zo mu batindi zimwe bakama bagira bati tonyi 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 zanze kuba za zindi zo kwa rugaso rwa mugabo zimwe bahatirisha mu maguru bakagira bati nyugu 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 izo wacuruzi n'urushunze tugira tuti shururururu shururururu abahungu tugashobagana kigali tukizana tuti vurugu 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 maze ndisi mubyeyi nkunde ngusange data yandebye mu bandi basore nci mu bushongore n'ubukaka arambwira ngo ngusange ngusanganize iyi nkuyo ntabwo nkwigisha icyo ikora byaba ari ukwisumbukuruza kandi ibyo simbigira nuko mubyeyi maze umwana ujye wabagenda uko ashaka muze kunkundira ngire nti niruti kanganirushuka n'impamaraga bitakora hasi kuzabyuma niko nabyirutse. Birusanikana amakuza ingamba zose abasore basigana u Rwanda rwageze ku ikotaniro. Nakubitanye umugabo umuganda amaco abanyana umutajya kumfashe. Natabaye rwabugirwa umushinga umushikazi bamwunamye hejuru. Burya ndi rutikura. Ndi n'umushaka mutagira imbeho mu nda. Ndi rwamutingo rwamutsaga giti gitetereza ubutindi none habiri icumu ntiyatinda gutaka ibiteka by'amaraso bigakwira inzira. Ntabwo icyo nkwirahira inkwaya mu kanya nkunda kunihura. Ndi agahungu gato gato gafite mu nda nk'iy'imondo ukagira ngo ni umwana wavutse ku rutozi, ariko ndi umugabo. Ndi umugabo w'umugore wanjye. Ndi n'umukwe w'amabukwe. Data unkundire nivuge bike, ndabizi niwe wabintoje kandi urabindusha. Nyemerera unkorere muri ruhanga rw'uruhanga abagabo, nuko nyakugira Imana. Nubwo burya ndi umutahira sindi umwikorezi, muraza kunshakira akana kantwaze ntacyo. Nubwo mbona zidahuje amabara, ariko igifu ntigitoranya. Uze kunkunyemera kandi unkorere kuri iyi nkoni. Iyi ni umuzigizigi, ni umuzinga abagabo nakubita mu kivu kigahinduka intabire. Iyi ni umurambi w'umurambaro nayirambika mu bitugu bya tenemo ku musore ubishaka aze kusanga mu rwuri tugerageze, maze nisangire rwema rwa mutabazi nkubito y'ikeza, nsanganire nyirabyano bisa n'ibyatsi bimaze koga, nsanganire nyamuseka zigashoka yahogora zikarumanga, nsanganire ihogoza ryo kuri Karisimba gasa n'umuseke ubambuye, nsanganire nyiramata akomeza abasha inkanda, nguwo disi nyirabyano bisa n'ibyatsi bimaze koga. Navuze nti ntabwo mba rwagati mu gitaramo, nabivuze yabibwiye muri umuna we mbyumva, nanjye ndavuga nti rwagati mu gitaramo nzabivuga. Yabwiye muri umuna we ngo burya umuriro umuriro utinya inkono, ngo kubera ko inkono wicara hejuru, ngo kandi burya inkono nayo ngitinya umutsima wo kuyigaragura mu nda, ariko disi umutsima utinya umwuko kubera ko ari uwugaragura, ariko nyabusa ngo burya n'umwuko ngo umwuko utinya umugore kubera ko ari uwukoresha. Agiye gusoza aramubwira ngo abagore bose abakuru n'abato ab'i Rwanda n'ab'imahanga, disi ngo abagore bose batinya guharikwa, nawe arabitinya n'ukuri. Ndakwinginze ntuzabikore nyakugira Imana, ndakwinginze twisubirire mu rwuri ngabo. Ndakumvaga bitambuka n'inkubito, ndakumva imvure more more imvure imvure more more rwari rije ni ishyamba rinini cyane, musore warigeze yaraye ruhabo. Imvure umusore warigenze yaraye.